Bimeze gutya, ati umuntu wazanye uriya mukinnyi, ati umuntu wazanye uriya Munyanigeriya, ati buriya nawe nta kigenda, ati buriya nubwo ari mukuru wawe ariko yamuriyemo injyawuro. Ikipe yarayiteranyije, baza gushiduka bose bagiye gufatana muri famille, baramuhinda vibaya sana. Ubwo ndagenda mbabwira Anta uwo ari we. Muri Etincelles yarahagezeho, ntiharaye. Abanyarubavu baramubwira ati toka toka, abaragiye. Musanze mwarabimenye icyabaye, Trump yamuhaye amafaranga, yavuze ati ndamanukana abanyamakuru cumi na bangahe, ifaranga ararikacika, araceceka. Trump yamwirukaniye hariya, aravuga ati ndakubonye ntumbonye. I Musanze birananirana. Ubwo yari azi ko hari ikintu azarya i Musanze, ariko Mana yo mu ijuru. Sha, uyu mutaramu ateye ubwoba kabisa. Byanze ubwo bariconje, bari tayari, abayinaze muri Rayon. Icyo gihe retired nibwo yari akiza, aramubera beza kuko yatangiye kumubombarida, atangira kumubombarida. Retired abagizemo ubwoba, aravuga ati uyu muntu wamwiyegereza. Umutarama abagezemo, atangira kuyobya retired. Ni hatari kabisa. Atangira kuyobya retired, akamubwira ati mukore ibi, akamubwira ati munyure aha ngaha, mukore ibi n'ibi. Retired aragenda yumvira umuntu bita Anta. Ndetse muribuka ko na hari ingingo, murabyibuka, hari ingingo aza Anta akavuga ati nabigizemo uruhare 100% kugira ngo uze. Murabyibuka ko yari yaratangiye amuvugira neza, bigeze aho aramwipakurura kuko hari ingingo nta kintu yatanze. Ni ibintu byinshi uyu musore yagiye akora, ni ibintu byinshi uyu mugabo Anta yakoze. Ntabwo nsubira muri message zo yagiye abwira Ramazani. Nibizi Ramazani ukina muri APR, message yamwandikiraga sinzi isubiramo, yo kumusaba amafaranga, amumenasa, amubwira ati imisozi niyo idahura ariko abantu barahura, ati Foden, ati abantu barakenerana Foden, amusaba amafaranga bimeze nabi, aramubwira ati hari aho tuzahurira. Arangije koko barahahurira. Ejo bundi aza muri APR asangamo Ramazani, aramubwira ati aha narabikubwiye. Mwabonye Ramazani yongera kugaruka mu kibuga? Kuva igihe Ante yahagereye, mwabonye uwo bita Ramazani yongera gukina? Mwebwe ntabwo muba muzi ibintu uko bigenda, ntimuba muzi uko gahunda zimeze. Yaramubwiye ati aho tuzahurira urabeshya. None hagira ni ibyago, Ramazani agira ibyago, noneho mu cyo Ante amusangamo, yanzika yose arayimukubita, aramubombarida, kuko ibyo byose byacaga hariya mu bapampa, agaconganisha ntakwiye gukina ashyira hariya. Izo ni ingaruka ngo kuko batamuhaye ibiceri. Noneho muve kuri ayo, mubaze uwo bita Casemiro, umwana wo mu misozi miremire ndabomoye, mumubaze niba message za Anta atari nyinshi amusaba amafaranga. Mumubaze, mubaze uwo bita Casemiro, mbivugiye aha ndaripuye, mumubaze. Boneri, Boneri ni mumubaze ahantu ari, abantu muri hafi yo mubaze Boneri, mwumve niba Taifa mba mbeshya. Ibyo bintu mba mvuga byose biba bifite fact. Yamusabye amafaranga amumereye nabi, amubwira ati suka umuhereza. Nkeka ko ari nabyo byagize ingaruka. Ejo bundi agiye kugaruka muri APR baramwanga, baramumenasa, bitwa ba Kadafi n'abo ba Anta, bamuconganisha kuko nta kitu kidogo yatanze, kuko aba bana barisobanukiwe, barabizi. Urajya kwaka Boneri, yaguha iki? Boneri afite byinshi byo gukora, afite umuryango, afite famille agomba gukora, afite imishinga. Bariya bana bafite ubwenge, we na mukuru we. Urajya guca hariya ngo uvuge ngo ibiki n'ibiki? Message zirahari, arazifite. Tuvuge iki, tureke iki? Tuvuge iki, tureke iki? Uyu Anta byageze ahantu aranakubitwa, niwe muntu wakubiswe KO, icyo bita knockout. Yakubiswe ingumi na Kwizera Olivier, yamaze icyumweru adakora, avuga ngo ararwaye. Kubera iki? Yari yarabuze aho amenera kwa Olivier Kwizera, agahora amukasa, agahora amukasa kugira ngo Olivier amuhe ifaranga. Ayayayaya, umwana w'umuhungu yari yaravuze ati ngewe nzaguha idawa, nitakuonyesha. Yaramubwiye ati mfite dawa yako. Ingumi pa yamukubise, ikintu bita ingumi iriya ntabwo yapimaga ibiro nka 500. Yamaze icyumweru ataza ku kazi. Ngenda babwiza ukuri, mubaze abantu bari Bugesera barabizi, mubabaze. Aho hose arahazenguruka, avamo. Muri Rayon Sport yari yarayobeje, mwarabyumvishe, ngira ngo n'ejo bundi mwarabyumvishe yamukuyemo, arimo yadukira umugabo nka Namenye, arimo abwira perezida ngo irukana Namenye, ngo ni umwaperi, ngo irukana ngo uwo Namenye. Kubera iki? Namenye yaraje acuburura, Namenye yarahageze aciye connexion, aravuga ati: "Perezida, barakubeshya, kuraho." Arabyanga. Uwo niwe hanta ntuza kuvuga ngo araza ngo araza ngo kumena umuceri, ntuza guhimba akabura ibyo ahimba, ngo abantu ngo barabetingaga. Iyo depression irabamara, iyo depression irabica. Mwari mwaramaze kuyabarira, mwari mwamaze kuyapangira. Benshi mwari mwarihaye ingendo z'indege, barabishyuriye amatike ngo mugiye gushaka abakinnyi, mwari mwarabashyize on hold. Muzaba abo bakinnyi barabaseka ahubwo. Iyo ni depression. APR ahubwo turayirokoye. Afande, murakoze cyane. Bafande bacu, murakoze, muyikuye mu menyo ya rubamba yari yaramaze gupangirwa. Buri muntu wese yari afite abakinnyi nka batatu, bangahe, bari baramaze kwipanga akazi cyane rwose. Niwo mujinya, niwe wumva ngo basohotse, niwe wumva ngo nzaza nsubize. Niwe mbere ko atavugaga ko yari yarihishe, ko yaracecetse. Ariko ikiguri turakibomoye, dushyize hariya ngo hari za operasiyo, ngo hari iki. Ndababwiza ukuri, muzaze, njye nditeguye. Muze ahubwo, muze, muze, ni content ahubwo. Muze n'amakuru yari yarabuze ahubwo, muze dukore, muze, nta soni. Uwo niwe Mucyo anta biganiro, uwo niwe umuntu. Ngewe ndakubwiza ukuri, hanta urajya ugaserereza abantu ngo mu bubari. Hanta urya ahera ku wa mbere arya mu bakinnyi, mu ngo z'abakinnyi. Icyakura ndabivuga mbihagazeho, nakubwira n'abakinnyi, nuko nanga kubashyira mu ntambwe. Niho afata icyakura, warangiza ngo uraza ngo kuvuga ngo urakanga, ngo urakanga mu bakinnyi, mu ngo z'abakinnyi. My friend, niho icyakura gikubitirwa, niho icyakura kigize gitye. Nta soni, warangiza ngo kuvuga ngo ibiki he. Ubu se ko wumva ngo narakoreshwaga ngo na Eto n'iyi Rayon Sport bajya kumwirukanamo ni Taifa, n'iyi Etincelles bajya kumwirukana ni Taifa, Polisi bajya kumwirukana ni Taifa, Gorilla bajya kumwirukana ni Taifa. Ahantu hose ugiye ko baguhinda se? Kuki ahantu hose ugiye utahamara umwanya? Kuki baguhinda? Kuki ahantu ugeze utahatinda? Bro, numvishe wikaraga ubeshya abantu ngo ufite ibibanza, ngo ufite inzu. Tubigarukeho, inzu y'umwana Kedi, umuntu nkawe Kedi wakoreye udufaranga twe, inzu ihagaze miliyoni 15, mwiba umwana mumuha miliyoni 4 muri Ramberi. Nzabigarukaho bro, nzabigarukaho wowe na ragi. Umwana muramubeshya mumujyana mu rusimbi rwa biyari, bakajya barara bakina biyari we na rage, ageze aho amurya miliyoni 2.5. Urazimuha, ufata Ramberi. Nkubwire uwakugurije indi, nkubwire uwakugurije miliyoni n'igice kugira ngo zibe 4. Ni inshuti yanjye, ntabwo namuvuga, reka mureke ne kumushyira muri duel. Nibyo mvuga ibi bintu ahubwo, ibi bintu ndakubwiza ukuri, nari bigomba kubyinjiramo. Umwana yakoreye amafaranga ye, umwana yarayavunikiye muri APR. Kedi aremera agura igipangu cya miliyoni 15, igipangu kigendera muri Ramberi kuri miliyoni 4. Can you imagine? Mu bintu byagiyeho injyama. Mumubeshyabeshya muri billard, wicaye aho, umuhereza Lambert, muramwandikisha ngo vuga ko ngo nibigera itariki iyi n'iyi ngo vuga ko ugurishije inzu, urayirundura. No uravuga inzu wariye mu mahugu, inzu utakoreye mu mafaranga yawe, warangiza ukavuga ngo utunze inzu. Izo ni za nzu zubatse ku misenyi, umuyaga uza ukagusha. Ibintu by'amahugu ntibiramba, ibintu by'amahugu ntabwo biramba. Ndakubwiza ukuri, amarira y'uwo mwana azakomeza.